Yes, turabakerera hano kuri kanali Olympia hasorejwe Tour du Rwanda y'umwaka w'2023. Tour du Rwanda y'2023 ikaba iri ku nshuro ya 15 yatwaye n'umunya Eritrea Henok Murberhan. Uyu nguru rero ni umukinnyi ukinira ikipe ya Green Project mu gihugu cy'Ubutaliyani, akaba rero yunze mu Eritrea bagenzi be batwaye etape cyangwa se batwaye Tour du Rwanda. Nyuma yo mbere yuko atwara iyi Tour du Rwanda rero yabanje gutwara etape ya kanali Olympia rifite ibirometero 75 n'ibice bitatu. Angara nta kindi yakoze nuko uyu munsi wa nyuma yaje kuba utwara nyuma yuko yambaye Maillot Jaune ku munsi w'ejo hashize kuwa gatatu ubwo hakinwaga etape ya 7. Henok Murberhan ibyo birometero mbabwiye yakoresheje amasaha 2 iminota 4 n'amasegonda 52, akurikirwa na Black Mary Peter Joseph kiri kipe ya y'igihugu y'Ubwongereza batanye 2023 banganya ibihe. Hanyuma kandi witwa De La Parte Victor y'igihugu cyo kipe ya Direct Energy hari mu gihugu cy'u Faransa nawe banganya ibihe. Hakurikiraho Le Cerf William Junior, uyu nguyu niwe wasigwaga isegonda rimwe mbere yuko batangira etape ya 8, ariko aza kugira ikibazo cy'igare habura ibirometero bike kugira ngo Tour du Rwanda isozwe, aratobokesha bityo rero birangira isegonda rimwe arushoga rikomeje kwiyongera. Hanyuma rero uwitwa Carlson Walton niwe waje kuba nawe akurikira baranganya ibihe aza ku mwanya wa gatanu. Umwanya wa gatandatu wajeho Yemani Dawit. Yemani Dawit rero reka mbabwire ko niwe muntu wakoze attaque ya nyuma asa naho akorera Henok Murberhan kuko n'umunyaritira n'ubundi uyu Yemani Dawit akora ikintu ikipe ya Bike Aid. Hanyuma rero ibirometero bitatu bya nyuma aza gusa n'urerasha. Hanyuma uyu rero uwitwa Henok Murberhan agera kuri finish ari uwa mbere gutwara iyi etape rero byamuhaye avantage yo guhita ayobora urutonde rusange. Kongo niwe uyoboye itatwara rero na Tour du Rwanda yitabiriwe n'umukuru w'igihugu isozwa ryayo ikaba ryitabiriwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, rero akaba rero ari nawe wamwambitse cyangwa se wamuhaye umwenda w'umuhondo. Tour du Rwanda ndende kurusha izindi, ibirometero 1129 n'ibice 9 bwo rero zari etape 8 Tour du Rwanda kushira 15 umunyaritira akaba yitwaye barayitwaye 2010 mu myaka ibitatu ishize yose ya kabiri n'igice kimwe witwa Tesfase Notane yitwaye inshuro 2. Hanyuma rero uyu nguyu Henok nawe akaba yunze murya mukuru we. Hanyuma rero icyo ugomba kumenya nuko uyu Henok Murberhan ni umunyafurika ukomeye cyane kubera ko akina ikipe ya Green Project Baridiani hari mu gihugu cy'Ubutaliyani, akaba ari we watwaye champion ebyiri za Afurika zikurikiranya harimo iya 2022 ndetse n'iy'umwaka turimo ariko gutwarira mu gihugu cya Ghana. Akaba rero n'uyu munsi ari nawe wambaye Maillot cyangwa se jersey y'umunyafurika mwiza cyangwa se best African rider. Hanyuma icyo ugomba kumenya cyane nuko Muhoza Eric wabaye umunyarwanda mwiza kuva kuri etape ya kabiri n'umuntu yasoje ari umunyarwanda mwiza anahabwa jersey cyangwa se Maillot ihabwa umunyarwanda utanga icyizere Maillot itangwa na Canal Plus. Babwira ko rero Tour du Rwanda isorejwe ahangaha kuri Canal Olympia, babwira ko twari turi kumwe na matera ya Rwanda Form. Iyo ngiyo rero ni matera mwa mugomba kuba muryama, imyaka 40 irashize iyi matera abanyarwanda bayiryama. Yes Chris, Tour du Rwanda turayisoje nka Rwanda Form, watunyuriramo muri make etape 8 uko byabagendekiye? Etape zose 8 kuva Rwamagana, Huye, Musanze, Karongi, Rubavu, Gicumbi, Nyanyama niyo twakoze iji Kigali ni munsi Kigali. Etape zose zagenze neza ariko muri uko kugenda neza niryabanga nyine ryo kuryama neza. Mu byukuri abantu babananiwe twakoze ingendo ndende ariko iyo waryamye kuri matera Rwanda Form bituma ubyuka nta mavunane, bigatuma ubasha no gukora umunsi kuri kiyo nta kibazo. Ariko mwamba ubona n'aba bakobwa beza twakoranye umuntu agifite fresh air nuko bagiye baryama kuri matera za Rwanda Form ahantu hatandukanye. Icyo nababwira cyadufashije muri Tour du Rwanda. Hanyuma mwagiye muca nihe donc mwana mfite na Marina agenda aririmba aha mwagiye muca nka Rwanda Form yuko ze nka revision ubona ari he hari vibe niko navuga mu mvugo ya bubu. Ahantu hose baratwakiriye neza ariko za Musanze, Rubavu, Nyabugogo ahantu bari hejuru kurusha abandi ni Rwamagana ko ari wabona Marina. Urebye tape zose batwakiriye neza, Marina ni umustar uzwi ukunzwe, twe tubibonamo nk'aho Tour du Rwanda yacu yagenze neza uko twabyifuzaga. Hanyuma iyi promosiyo ya matera ukongezwa umusego iraza gukomeza kuko harimo n'indi Marina yatubwiye ko matera ebyiri zijyana n'imisego itatu. Iyi promosiyo y'umusego ku muntu uguze matera irakomeza cyangwa biraza kugenda gute? Ni ukuvuga nk'uko twagiye tubibwira Abanyarwanda, iyi promosiyo no gushimira Abanyarwanda imyaka 40 tumaze dukorera mu Rwanda, tubabwira ko icyizere batugire dateze kubatengwa. Promosiyo ntabwo irangiye, Tour du Rwanda imaze icyumweru ku promosiyo izagera tariki 30/3/2023, n'uwo haracyabura ukwezi n'iminsi kugira abantu bashobore
kubona iyo promotion aho gura matera bakakongeza umusego bitewe n'ubunini bwayo hari ni ugura nini bakakongeza imisego irenga ibiri ubwo ni kubadira bose aho waje hose mu Rwanda aho izo matera wasanga ni kubadira bose dufite abadira barenga 60 mu gihugu ariko dufite no ku Rwanda masoro dufite branche ya muhima ni ya gikondo aho hose uhageze matera za Rwanda form urazibona kandi niyo promotion irahari cyane guca ku rubuga rwacu rwa.rwanda.com aho hose iyo promotion irahari ikintu nda nakongeraho ikintu kiranga abacuruzi bacu nuko bari cyapa cy'umuhondo kandi bacuruza amateza za Rwanda form gusa aho ngaho umuntu turaje ajya hihagurira ahizeye abari nko kugura ku ruganda ko nibiciro ni bimwe ari wa umuntu ushaka kugira icyo babaza ku nkoranyambaga yacu ahantu hose ni Rwanda form yaba Facebook Twitter na Instagram Cyose wabwira aho abaturage cyangwa se mwagiye muca hose mu Rwanda ubutumwa wabagendera kugira turabashimiye batwakiriye neza aho twanyuze hose bagiye batwereka ubwuzu bwo batwishimiye bishimiye Rwanda form n'abataratugezeho batwumvise kuri za BTN cyangwa ku yandi maradiyo atandukanye nabo turabashimira niya myaka 40 tumaranye ntiwamara imyaka 40 upapira cyangwa ukora ibintu bidasobanutse nuko ubukora ibintu bizima rero turabashimiye abanyarwanda muri rusange turashimira abategura Tour du Rwanda turashimira abanyamakuru batandukanye twabanyemo na BTN mwagiye mudufasha kugeza ubutumwa ku banyarwanda muri rusange mwese turabashimiye murakoze cyane turi kumwe kandi n'abafatanya korwa bagiye batandukanye muri izi nzira twanyuzemo uko ari umunani turi kumwe n'ikirungo Interco Feeds kino kirungo uha inkoko zawe zigatera amagi y'umuhondo meza cyane ari mu muhondo mwinshi cyane ko inkoko z'inyama muba mwurishwa ko munyuma y'ijinwe rutasuma mwatangiye gukirigita ifaranga magaze sports class nayo ibihari Tour du Rwanda bagendekeye gute Tour du Rwanda yagenze neza by'umwihariko afande yakwa perezida wa Repubulika n'udusoreje Tour du Rwanda ni ikintu cyo kwishimira ni ikintu cyiza yego magaze sports class ni iki mwabonye gitandukanye muri Tour du Rwanda gitandukanye n'izi ushize icyo twabonye gitandukanye n'ibyo ubushize hajemo ibihangange hajemo abakinnyi bakomeye ariko rwo hejuru barimo kwitoza kujya gukina muri Tour de France naye bashaka gutwara ibihembo bitandukanye ku mugabane w'Iburayi yego nguvuga ngo mu rwego baje no kumenya ikirere kinanga kugira ngo muri championnat y'isi bazabashe kuba barahangaha barahamenye ni ikintu cyo kwishimira kuko u Rwanda byagenze neza muri rusange turashima ko bakiriwe neza bagiye bishimye nta maxida yagiye aba mu mihanda hirya no hino mbega ibintu byose byari biteguye ku murongo hanyuma rero reka mbabwire ngende imihigo Saddam iyi ni BTN TV kuri kanal Olympia kwirebera Aba baturage bahahira ndetse n'abacururiza mu isoko ryo muri santire y'ubucuruzi ya Kinigi mu murenge wa Kinigi wa karere ka Musanze baravuga ko babangamirwa bikomeye no kuba nta bwiherero rusange buba muri iyi santire ibi ngo bikaba bigira ingaruka ku bahacururiza abaza kuhahira ndetse n'abandi bahatemberera ku buryo ngo iyo bashatse kwikiranura n'umubiri hari ababura uko babigenza bakiherera mu nkengero z'isoko ibi ngo bikaba biteza umwanda mu iri soko rya Kinigi ibibazo by'ubwiherero mu iri soko rero ni ikibazo kwiherera ntabwo bija bitworohera ubwiherero rusange ubu ntabwo nyinubwo nanu kuja kwiheranja bitewe nuko mba mbuzaho nakwiherera niyeranje ngaho mu nkengero z'isoko none ubwo nabigenza nte ikintu kitubangamira nyine nuko batagira bese nk'ahantu twaje kwiherera ngo tubone wese nyine buradutira aba bafite za wese hano tubatira udufunguzo ariko nta wese z'isoko dufite Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko muri iyi santire y'ubucuruzi ya Kinigi hakuba ku bwiherero rusange kugira ngo abahacururiza n'abaza kuhahira ndetse n'abaza kuhatemberera bajye babona aho biherera mu buryo bworoshye. Riri soko turasaba kugira ngo mutwubakire amawesi y'isoko. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinigi twagira Imana Inosa aravuga ko mu bihe byashize hari umufatanyabikorwa w'uremeye kuba ku bwiherero muri iyi santire nyuma zo gukomwa mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 gusa ngo mu minsi mike uyu mufatanyabikorwa akabagiye gusubukura imirimo yo kuba ku bwiherero kubera ko bukenewe cyane The project Inosa akora bagiye kubikubakira byari byemejwe muri cya gihe cya COVID ariko ikibazo kiba cyuko COVID yakubisemo ubushobozi burabura ariko ubu turi muri gahunda yo kubwubaka bamaze turacyari mu nyigo kubera ko irebye ibyo soko rihurirwaho na santere ya Musanze Kinigi bari mu nyigo yo kureba ngo twayishyira kuko wawe para aho zari ziri arizo bakoreshaga bose turashaka kureba ngo zajya hehe kuko mbere bari barebye aho hagati kandi hagati bari babyanze bitewe n'uko muri iyi santire y'ubucuruzi ya Kinigi hahurira abantu benshi baba bahacururiza abaza kuhahahira ndetse n'abaza kuhatemberera baturutse mu bice bitandukanye aba baturage baravuga ko iyo yakabaye impamvu nyamukuru yatuma muri iyi santire huba ku bwiherero mu gihe cyihuse kugira ngo iki kibazo kidakomeza kubangamira abaturage bikaba byakomeza gukurura n'umwanda Gaston Nirembere
BTN TV. Kutagira ivuriro bituma tuzahara cyane ababyeyi bagiye kubyara. Ibi bivugwa n'abaturage bo mu kagari ka Gatovu, umurenge wa Nyundo, mu karere ka Rubavu. Nubwo bavuga ibi, mu gace kiwabo bafite ivuriro rimaze umwaka ridakora, ryakagombye gukemura bimwe mu bibazo bafite byo kwivuza. Kumvaga twe nk'abaturage ba hano mu kagari ka Gatovu, mwadukorera ubuvugizi, iri vuriro rigakora tukivuza. Abagore batwite tujya kubyara, ambulance ni ikibazo, akenshi tugahutarira mu nzira. Nkubaho tujya kubyarira ni muri Rutsiro, ambulance ziragoranye kuzibona, akenshi bakanga no kudutransfera igisenyi ngo batujyanye mu Runda. Besi ni ikibazo, bigatuma ababyeyi bazahara kubagemurira ni ikibazo. Bega dufite ikibazo, mwadukorera ubuvugizi. Hano hakaba materineti, abana tukivuza nta kibazo, ababyeyi tukaharuhukira nta kibazo. Nk'ubu rwose biratugoye cyane, natwe byaratubiye ndago tuzi impamvu gigeze rikora, ariko byakoze mu gahe gato cyane, bigeze nyuma birahagarara. Wazuje kwivuza hagera ugasanga ngo ndago bakoze ibigerigiye cyo, noneho birangiye. Waba ugize ikibazo cy'uburwayi ugahita ukata ukajya ngo ku Nyundo cyangwa se gutera imbere. Rimaze igihe kirekire pe. Aba baturage bavuga ko kuva iwabo kugera hari ivuriro byibuze uzi kugenda n'amaguru akora urugendo rw'isaha irenga. Gusa bemeza ko moto yabaye imbangukira gutabara, bagasanga indembe cyangwa umubyeyi utwite atagakwiye kugenda kuri moto kuko bigayitse. Barasaba ko ivuriro rihora rikinze ryatangira gukora, ubuvuzi bukaboneka byihuse. Kwivuza ni ukujya muri Rutsiro ukagenda ibirometero nga bitanu, uva hano ujya kwa muganga. Dukeneye umuganga. Umubyeyi utwite ni ikibazo cyane. Hari igihe gutega moto ni bibiri uri kumujyana kwa muganga, yaba ari nijoro ni nga bitanu. Ngibyo haza umuganga tukajya tumubonera ku gihe, uhari mbega akahaba ku buryo buri munsi azajya araba hari ijoro n'amanywa. Ahangaha twivuza tuvana tukajya ku Nyundo cyangwa tukajya tera imbere. Nuko dupolisi dusanze twa hano bugufi kukitegerereza. Kuva hano kuhagera ni nk'iminota 40 kwa era poste de Hasandri hariya. Umurwayi urumva byoroshye? Wapi, ni ugutega moto. Ni ugutega moto, nangahe kugera? Ni 700. Urasa n'ikirere? Birasabwa ngo batuzanire umuvuzi hano bugufi anatwegere nyine, kubera ko banatwegereje ivuriro. Byarisa rero ngo banatwegereze n'umuvuzi aze bugufi. Twabonye akagari. Ake utwite ubyukije umumotari yagucana bibiri. Ariko buno ku buryo busanzwe ni igihumbi. Ntabwo mbese biba byoroheye umuntu. Ni nk'iminota 50 cyangwa isaha, biterwa n'uko umuntu ameze agiye kwivuza. Byarakoze, ariko ntabwo tuzi impamvu ryahagaze. Byakoze agahe gatoya birangira rihagaze, ntabwo tuzi icyabiteye. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bugaragaza ko iri vuriro rikora kabiri mu cyumweru, mu gihe abaturage bavuga ko rimaze umwaka rikinze. Gusa ubuyobozi buvuga ko mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri iki kibazo kizaba cyakemutse. Ni ubutumwa bwanditse twahawe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza, Ishimwe Pacifique. Ntabwo ari iposte de sante gusa idakora, kuko inyinshi muri aka karere zafunze imiryango. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.